Yes, nongeye kubasuhuza abanyarwanda abanyarwandakazi namwe mwese mwumva ururimi rwacu aho muri hirya no hino ku isi. Amazina yanjye bakaba banyita DJ Denzo, nkaba ndi umuDJ wabigize umwuga. Yes, uyu munsi rero tukaba tugiye gutangirira hamwe igikorwa cyo kwiga umwuga w'umuDJ cyangwa se ibijyanye no kuDJ, icyo bita mu cyongereza tutorial, DJ's tutorial. Yes, nakomeje kubisabwa n'abantu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zanjye bambwira ko bakeneye kwiga uyu mwuga, ariko kubera ibihe turimo tutibagiwe bya COVID-19 byabaye ngombwa ko bose ntabwo twabasha kubonana ngo duhure imbonankubone babashe kwiga bino by'uko bikora cyangwa se umwuga w'ubuDJ. Bikaba byabaye ngombwa rero ko tuzajya twigira hano kuri YouTube channel ya DJ Lenzo. Ibuka gukora subscribe aho hasi gatoya kugira ngo uzajye ubasha kubona amasomo uko nzajya ngenda nyashyiraho mu byiciro bitandukanye. Yes, ngira ngo rero ntabatindiye dushobora gutangira mbamurikira ibi bikoresho biri imbere yanjye, mukamenya ngo ni ibikoresho ki, bikora gute, ese umuDJ ni muntu ki. Twatangiye mbabwira ngo nitwa DJ Lenzo niyo mazina yanjye, ariko sinigeze mbabwira ngo umuDJ ni muntu ki. Yes, umuDJ ni umuntu uvangavanga ibikorwa byarikodinzwe, mu cyongereza mu kinyarwanda navuga ni ibihangano byafashwe n'abandi bahanzi baririmbye mbese indirimbo, akazivangavanga ku buryo zibyara ikintu kimwe akeneye guha abantu. Ngira ngo aho wakwibaza ngo umuDJ aho hantu ni hehe? Aho hantu hashobora kuba mu birori bitandukanye, aho niho uzasanga aba DJ, aho uzabasanga ku maradiyo cyangwa na televiziyo atandukanye by'iki gihe, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zaraje. Yes, twakomeza rero mbereka bino bikoresho biri imbere yanjye. Ibi bikoresho ni ukuvuga ngo ntabwo nitwe twabikoze ku buryo twabivuga mu mazina yacu, byakozwe ntago nzajya mbasha kubibonera amazina yose mu kinyarwanda muzihangana, kuko ibi byuma ntabwo ari twe twabikoze. Yes, byakozwe n'abanyamahanga. Ngira ngo rero byinshi n'amateme menshi muzajya mugenda mwumva muri iri somo ryo kudija azajya bari akubitana n'icyongereza ahanini, ariko nzagerageza kubishyira mu rurimi rwacu kugira ngo twese tubashe kubyumva. Yes, ahangaha rero imbere yanjye mubona hateretse icyo nakwita, reka mpere kuri utu tuntu tubiri mubona dusa na silver, ni ukuvuga ngo bazita deck. Yes, deck ni ukuvuga ngo ni player ikoreshwa mu kuvangavanga imiziki, aho uzasanga umuDJ mu birori byose aba ahuze ari ameze gutya, utu tuntu aba arimo arakoresha batwita deck. Yes, hano hagati rero urabona agakoresho k'umukara kariho utuntu twinshi cyane tw'ubururu. Yes, ako nako bita mixer. Mixer ikora gute? Mixer ni igikoresho gikoreshwa mu kuvangavanga amajwi ndetse no kuyasohora, kubasha kuyasohora hanze, kuyakira no kubasha kuyasohora mu ndangururamajwi. Hano urabona icyo nakwita ufa cyangwa se radio mu kinyarwanda, nubwo ari ikinyarwanda n'ubundi ni ururimi rw'amahanga. Yes, izi rero ni indangururamajwi, niho hava ya majwi yavangiwemo hano muri mixer agasohokera hano. Ku bafite bimwe bya rutura niho asohokera binini. Yes, iyi mubona hejuru rero bayita laptop. Ni laptop, akaba ariyo muri iki gihe tugezemo ahanini mu binyejana byahise kudija byakoreshwaga ibindi byuma, ariko ubu turahera ku bintu dukoresha mu buryo bugezweho buriho kino gihe. Yes, iyi ni laptop nayo ikoreshwa mu kubika imiziki no mu gufasha mixer n'ibikoresho ubona imbere yanjye arizo deck cyangwa player benshi niko bazita, mu kuvangavanga ibi bikoresho rero. Si ukubereka amazina yabyo gusa, naje no kubereka uburyo bicomekwa uyu munsi, akaba ari ryo somo navuga turi buhereho, uburyo byitwa umuDJ yari muntu ki, hama no kubicomeka. Yes, mu buryo bwo kubicomeka rero birumvikana ko hakenerwa insinga, aha nta kintu kiriho. Ndaza kubereka uburyo ucomeka uhuza iyo bita deck na mixer. Ndaza kubereka uburyo ucomeka uhuza imashini na mixer.
hama bikaza gufata ayo majwi cyangwa se ya miziki nza kuvangavangamo hano bisokera muri baffle zanjye. Ngewe nahisemo kwikoreshereza udukapu nk'utu ngutu, nanashimira Intisar Collection mbere brand ambassador. Yes, ni umuntu n'umuntu kugira ngo mbashe kubikamo udukoresho twanjye. Ku bandi ba DJ bagenzi banjye namwe rero mwazagenda mukajya ku nkoranyambaga za Intisar Collection bakabarebereye bimwe mu bikapu bishobora kuba mwazajya mubikamo ibikoresho byanyu bikozwe gutya bya Kinyafurika. Yes. Hama rero iyi ni imigozi, imigozi itandukanye. Ni ukuvuga ngo hano mfite imigozi murimo murabona. Imigozi ni imigozi myinshi nkoresha muri aka kazi mu gucomeka bino byuma no kubihuza kugira ngo bibashe kubyara wa musaruro nababwiye. Aha rero uraza gusanga imigozi ya deck. Turaza guhera ku migozi ya deck. Deck nayiberetse. Aberetse ngo deck ni iyihe, mutu tuntu mubona. Iyi ni deck y'iburyo, iyi ni deck y'ibumoso. Ni ukuvuga ngo ziba ari deck ebyiri. Kenshi hari nabo uzasanga bakoresha imwe, ibyo byose tuzagenda tubyiga. Aha rero hari imigozi ibiri muri kubona y'ubururu. Iyi migozi y'ubururu bayita banana. Izi banana zikoreshwa mu gufata deck imwe uyihuza na mixer n'indi deck y'ubumoso uyihuza na mixer. Rero n'uburyo ibyuma byacu bicomekwa. Ibyuma uraza ugafata iyo bita banana aha h'umutuku, uraza ukahahuza na hano kuri deck yawe h'umutuku, ugahita ufata aho umweru aho ni kuri deck y'ibumoso ukahahuza n'umweru. Ugahita uza kuri mixer yawe rero. Mixer yawe nabetse. Mixer ibifite tuno tuntu. Iyi mixer bayita Den 62. Ni ubwoko bwa mixer, tuzagenda tubona ubwoko butandukanye bw'ama mixer ariko none aha ngaha turi kuri Den 62. Yes, ni ukuvuga ngo uhita uza hano kuri side yawe y'ibumoso ukareba 1. Ukaba ariho ucomeka umutuku ku mutuku n'umweru ku mweru. Ukaza ukagaruka kuri deck yawe yo mu kuboko kw'iburyo n'ubundi ugakora nk'ibisanzwe twarebye kuri deck y'ibumoso, umutuku ku mutuku n'umweru ku mweru. Aha ngaha uraza kuri mixer yawe Den 62 ushyire kuri kabiri cyangwa gatatu bitewe n'aho ushaka gucurangira, ariko nkanjye ubu nonaha naguhitiramo gukoresha gatatu. Yes, kuko niyo ngiye gukoresha. Aho tumaze gucomeka izo bita banana, turaza gukenera no gucomeka mixer ibashe kujyamo umuriro ndetse n'izi deck zibashe kujyamo umuriro. Aho niho tubasha gukoresha izitwa power cable zijya ahangaha kuri deck, hama kuri mixer Den 62 power cable ikaba ijya ahangaha. Power cable yacu turaza tuyishyireho gutya. Niturangiza tuze kuri deck zacu ducomeke ahabigenewe n'ubundi hagomba kujya umugozi w'umuriro, no kuri deck y'ibumoso naho ducomeke ahabigenewe hagomba kujya umugozi w'umuriro. Hanyuma ducane ibyuma byacu kugira ngo murayibona ko byatse. Yes, iyo ni Den 62 ni gutya yaka. Uzagenda ubona ubwoko bwinshi uko tuzajya dushobozwa bw'ama mixer. Ntabwo ari bwo bwoko bw'ibyuma bwo bwonyine, ariko none aha tubasha gukoresha ubwoko bw'ibyuma dufite. Yes, uko nguko rero niko batsa ibyuma ngira ngo imashini nayo murayibona ko iri kwaka na radio yacu iri kwaka. Ni ugucomeka no guswitchinga gusa, ntabwo ari ugucana. Yes, twabonye rero uburyo bwo gucana ibyuma byacu. Ngira ngo ibyuma byacu rero murabibona ko byatse noneho. Nk'uko twatangiye mbabwira ko ubu DJ ni muntu ki, ibi byuma byitwa gute, byose nuko byatswa nabiberetse. Tuzahure muri part 2 ubutaha dukomerezaho isomo rya kabiri, noneho turebe bikoreshwa gute icyuma kimwe ku kindi. Yes, murakoze. Amazina yanjye nitwa DJ Renzo. Ukore subscribe, wibuke gukora subscribe
hasi hama dukomeze tugendane mu masomo atandukanye y'ubu DJ y'umugabo w'ubu DJ murakoze.